kandi mbifurije kugubwa neza mwese abadahwema kutwereka ko mudukurikirana kabisa mwese ndabahobeye cyane abamaje gukanda kuri subscribe ku Ibakwe TV ndetse n'abamenyera ibiganiro byacu bitandukanye ariko no mwaka dutangiranye ikiganiro cyangwa se update izajya iba yitwa Irakarama Morning Vibes. Nanjye nitwa Irakarama Emmanuel, nta mpamvu yo kugira ngo tudakora ibi dutangira na introduction yayo. Ni ukuvuga ngo Irakarama Morning Vibes izajya ikugezaho amakuru ari gucicikana cyane. Rero akenshi na kenshi tuzajya twirabanda mu binyamakuru nk'uko muba mubona gutyo mba nabifunguye. Ni amakuru aba yakozwe n'abahanga cyane ariko tukagenda tukabahitiramo amakuru ari gutrendinga. Uyu munsi rero turi tariki ya mbere y'ukwa mbere 2026. Nkomeza kubifuriza n'umwaka mushya muhire nyine nk'ibisanzwe, ariko mwabonye Kigali ukuntu ejo yakaga saa sita z'ijoro kabisa. Ibishashi byagurukaga yaba za convention mu mujyi ruguru kuri Canal Olympia. Umujyi wakaga kabisa, abantu bose bari bishimye. Nta makuru twari twamenya wenda y'abantu baba bakoze amakosa bakaba babifungirwamo, cyane ko polisi yari yagaragaje yuko kwishima atari ugusandagaza iby'abandi cyangwa se kwisanga atari ugusandagaza iby'abandi ngo ugende usinde unywe ugire. Rero twe dutangiye n'amakuru yacu ari gucicikana. Twatangira nko ku ijambo ry'umukuru w'igihugu, aho ni umunyamakuru w'Igihe wasohoye inkuru yaryo. Yavuze ati nta wundi tuzategerezaho iterambere ry'u Rwanda Kagame ni mu ijambo nyine risoza umwaka. Muri video ubwo yayirebye arayisesengura ahita twandikira mu magambo make. Ntabwo tuzajya muri Irakarama Morning Vibes tujya mu bintu byinshi, ni ukugukubita summary ubundi nawe ukisurira ikinyamakuru tuba twakuyeho inkuru, dore ko nabo biba bikenewe ko tubahereza credit. Rero ni inkuru y'Igihe. Perezida Kagame yavuze ko umwaka wa 2025 usize u Rwanda ruteye intambwe igaragara nubwo rwanyuze mu bibazo bitoroshye. Yashimiye abanyarwanda kubw'icyizere n'ubufatanye bagaragaje muri uyu mwaka. Ati ubukungu bwacu bwarazamutse, ubushingano dufite ni ukububungabunga kandi tugakoresha neza mikoro dufite nk'igihugu. Umukuru w'igihugu kandi yavuze ko nta wundi muntu u Rwanda ruzategerezaho iterambere rwifuza. Ko igishoro kinini kandi cy'agaciro dufite nk'igihugu ni urubyiruko rushoboye. Ati ni inshingano zanyu nk'urubyiruko rw'u Rwanda gusigasira ibyo twubatse no kubiteza imbere. Ndizera ko ibyo byose mubyiteguye niyo byasaba kwitanga, yaba ku giti cyanyu cyangwa twese hamwe. Yavuze ko imbogamizi u Rwanda rwagize muri uyu mwaka rwazuhinduyemo amahirwe kandi rwajushijeho gukomeza, ndetse ko abanyarwanda badakwiriye kwibagirwa aho bavuye. Ati kandi uku niko bizakomeza kugira ngo bidufashe kwiyubaka uko tubyifuza. Umukuru w'igihugu yavuze ko mu mwaka wa 2025 twasoje, u Rwanda rwakiriye inama mpuzamahanga zakomeje kurumenyekanisha, zirimo nk'inama mpuzamahanga ku mutekano, ndetse ko usize ishuri nyafurika ry'imiyoborere ritangiye ibikorwa byaryo mu gihugu. Ati ibi byose birashimangira ko abanyarwanda n'abanyafurika muri rusange dufite ubushobozi bwo kugena abo turi bo, ibyo twemera naho twerekeza. Yakomeje agira ati ibihe bidasanzwe mu byaranze umwaka wa 2025 ni igihe twakiraga isiganwa mpuzamahanga ry'amagare, kwakira irushanwa i Kigali ndetse n'abakinnyi b'abahanga bakaryitabira byari ishema rikomeye ku gihugu cyacu. Yashimiye ko buri wese wagize uruhare kugira ngo ibi bikorwa bigende neza. Avuga ko siporo yunga abantu bose. Yavuze ko kandi nubwo u Rwanda rutaragera ku rwego ruhambaye mu mupira w'amaguru, icyizere gihari bishingiye ku bufasha bwa FIFA mu kuzamura impano.
Ati tunejwe kandi no kwakira FIFA Series umwaka utaha. Umukuru w'igihugu yagarutse ku masezerano y'amahoro yasinywe hagati y'u Rwanda na RDC, ashimira Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Katari bafatanyije n'inzego z'u Rwanda hamwe n'iza Afurika kugira ngo agerweho. Ati ni intambwe ikomeye mu gukemura mu mizi amakimbirane ahora mu burasirazuba bwa RDC no kugarura umutekano mu karere. U Rwanda rwiteguye gushyira mu bikorwa aya masezerano, ariko icyahungabanya amahoro n'umutekano w'abaturarwanda cyose ntituzakihanganira. Uwo ni umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu kandi yavuze ko ubugome bw'abahezanguni bukabije kandi bukomeje gushyigikirwa na leta hariya biteye inkeke. Perezida Kagame yavuze ko ahazaza u Rwanda rukwiriye hashoboka. Asaba abaturage kuguma mu nzira nziza, kugira icyizere. Yasabye kandi abanyarwanda kwitwararika muri izi mpera z'umwaka. Ubwo nyine yasozaga umwaka aharanira ko umutekano wa mugenzi we uba n'amakemwa. Tubashimira kandi twese nyine ntawe uba udakwiriye kuba afite umutekano. Ibyo umuyobozi aba avuga, umukuru w'igihugu aba avuga, ni ibintu byiza cyane. Ni ibintu byiza cyane, buri wese yagakwiriye gufatiraho urugero, akavuga ati mugenzi wanjye nimba agize gutya akanatana, dushobora no kumubwira akagaruka, kandi akagaruka vuba vuba. Umutekano buriya ni ikintu kiba gikoze igihugu akenshi na kenshi. Dukomeza mu makuru yacu na Irakarama Morning Vibes. South Africa rero niyo tugeze. Ingabo z'u Rwanda aho zubakiye abaturage uruganda rukora imigati. Ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bwa Loni bwo kugarura amahoro muri MINUSCA zubakiye abaturage bo mu ntara ya Haute-Koto uruganda ruto rukora imigati. Ibirori byo gushyikiriza abaturage uru ruganda byabereye muri Perefegitura ya Haute-Koto kuwa 31 Ukuboza 2025, byitabiriwe na Guverineri Evariste Thierry aherekejwe n'abayobozi b'inzego z'ibanze hamwe n'abaturage bo muri aka gace. Ubutumwa bwashyizwe kuri konte cyangwa se ku rukuta rwa X y'ingabo z'u Rwanda bugaragaza ko ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bwa Loni bwo kugarura amahoro muri Repubulika ya South Africa, bo muri Battle Group ya 7 bashyikirije abaturage bo mu gace ka Goboro muri Buria uruganda rutunganya imigati. Uru ruganda rukora imigati rwubatswe n'abasirikare b'u Rwanda bo ubwabo bo muri Battle Group ya 7 ku bufatanye n'agashami ka MINUSCA gashinzwe kwambura intwaro no gusubiza mu buzima busanzwe abarwanyi. Amakuru agaragara ku rubuga rwa Loni yemeza ko u Rwanda rufite abasirikare n'abapolisi bari mu butumwa bw'amahoro 5885 mu bihugu bitandukanye ku isi. U Rwanda rwatangiye kohereza abasirikare n'abapolisi mu butumwa bwa Loni bwo kugarura amahoro muri 2024. Hari nyuma y'imyaka 10 ingabo za MINUAR zari mu Rwanda kuva mu mpera za 1993 zinaniwe guhagarika jenoside yakorerwaga abatutsi. Ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro zizwiho gukora ibikorwa bitandukanye byongera ku kubungabunga amahoro, bizihuza n'abaturage birimo umuganda n'ibyo kubaka ibikorwa remezo by'ibanze ku baturage bo mu bice bitandukanye. Yes, twabaha amashyi kabisa, bakomeze baduhagararire. Nibyo bituma iyo tujya nko mu bihugu bitandukanye usanga wavuga ngo uri umunyarwanda ugasanga barakwemeye cyane, ariko wagira nko mu bihugu birimo abasize bakoze nka za jenoside bitewe n'uburyo baba akenshi na kenshi bayigishije aho bari kuba, ugasanga baragutinye ngo umunyarwanda ngo arahageze ngo ubwaje kutuneka. Ibyo bihugu birahari ariko ntabwo twarenganya ibyo bihugu, ahubwo
abo bagenda bakabikora nicyo kibazo. Twigiriye rero mu Burusiya aka kanya bwerekanye drone ya Ukraine yari igiye kugaba igitero ku rugo rwa Putin. Ubundi Putin ni umuntu utangaje cyane, yumvaga azafata Ukraine amasegonda nk'atanu akabageza Kiev kabisa, ubwo akabakuyeho perezida bikarangira. Minisiteri y'ingabo ariko ubu bitwaye imyaka cyane. Minisiteri y'ingabo y'Uburusiya yashyize hanze amashusho agaragaza imwe mu ntege za Ukraine bakunze kwita drone zifite ubushobozi bwo kugenda intera ndende. Yahanuwe ubwo yageragezaga kugaba igitero ku rugo rwa perezida w'Uburusiya Vladimir Putin mu gitondo cyo kuwa mbere. Ingabo z'Uburusiya zavuze ko drone zose uko ari 91 Kiev yari yohereje ku rugo rwa perezida mu ntara ya Novgorod mu ijoro ryo kuwa 28 zishyira 29 Ukuboza zose zahanuwe. Umusirikare w'Uburusiya wagaragaye muri ayo mashusho yashyizwe hanze kuri uyu wa gatatu. Yavuze ko iyo drone ari yo mu bwoko bwa Chakrone V yakozwe na Ukraine, ikoreshwa mu iperereza no mu bitero, ariko ikaba yari yahinduwe. Uwo musirikare yavuze ko iyo drone yarashwe mu gice cy'inyuma n'indege z'ubwirinzi z'Uburusiya ariko ntiyangirika. Avuga ko mu mutwe wayo harimo ibintu byinshi byari bigamije kwica abasirikare n'abasivile. Minisiteri y'ingabo mu itangazo yashyize hanze yavuze ko yerekanye ibimenyetso bidashidikanywaho by'igitero cy'iterabwoba cyateguwe na guverinoma ya Kiev ku rugo rwa perezida w'Uburusiya. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky we yahakanye ko icyo gitero cyabaye, ariko Minisiteri y'ingabo z'Uburusiya ivuga ko ari uko atazi uko ibintu byifashe cyangwa ari kubeshya nk'uko asanzwe abigenza. Iyo minisiteri yashyize hanze n'ikarita igaragara inzira z'indege nto za Ukraine zari zigamije urugo rwa perezida. Nk'uko bigaragara kuri iyo karita, ubwirinzi bw'indege z'Uburusiya bwahanuriye indege 49 mu ntara ya Bryansk, imwe mu ntara ya Smolensk n'izindi 41 mu ntara ya Novgorod. Kremlin yari yatangaje mbere ko icyo gitero cy'indege nto za Ukraine cyari kigamije gusa Putin, ariko kandi cyari kigamije no guhungabanya perezida wa Amerika Donald Trump mu bikorwa bye byo gushaka amahoro mu ntambara ya Ukraine. Ngayo nguko rero by'Uburusiya na Ukraine, intambara bamwe bateganyaga ko ishobora kumara iminota mikeya, ariko ugasanga irakomeza kototera kuramba, kandi ugasanga iri kwangiza abasivile benshi cyane. Bamwe bakuwe mu byabo, abandi barapfa. Twikomereje no kwa Museveni rero, umuturanyi wacu. Perezida Museveni yashinjwe kuraza abantu mu muhanda, ibiro bye birabihakana. Ibiro bya perezida wa Uganda kuri uyu wa kabiri byatangaje ko nta hantu ibikorwa bya perezida Yoweri Kaguta Museveni bihuriye n'umuvundo w'imodoka abenshi dukunze kwita traffic jam watumye ikoreshwa ry'umuhanda Kampala-Masaka rihagarara, ndetse bamwe mu bawukoresha barara mu nzira. Ibi biro byatangaje ko gufunga umuhanda mu gihe cy'ingendo z'umukuru w'igihugu ari ingamba z'umutekano zigenwa mu gihe gito, kandi bisanzwe bikorwa ku isi hose, ndetse mu buryo butabangamiye abagenzi, bityo ko ntaho bihuriye n'ibikomeje kuvugwa. Ifungwa ry'umuhanda Kampala-Masaka ryabaye kuwa mbere ubwo perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yari mu bikorwa byo kwiyamamaza mu karere ka Mpigi. Nyuma yaho habaye umuvundo w'imodoka watangiye ahagana saa 11 z'umugoroba, amasaha tugabwe tuzi twese yuko agira traffic jam. Ugera ku birometero birenga 30 uvuye mu gace ka Boama Mpigi nyine n'ubundi ukagera Cyengera muri Wakiso. Kuwa kabiri mu gitondo nabwo imodoka zari zikigenda gake cyane, ndetse bamwe mu bagenzi bavuze ko byatumye barara mu modoka bica gahunda bari bagiyemo, zirimo ibirori
imihango yo gushyingura, ubucuruzi n'ibindi. Ibiro bya perezida byasobanuye ko uwo mubyigano w'imodoka watewe n'uko imodoka ziba ziyongereye mu mihanda mu bihe by'iminsi mikuru, imyitwarire ya bamwe mu bashoferi n'imvura nyinshi. Polisi yo mu muhanda ivuga ko yari yabanje kugira inama abashoferi bajya i Kampala gukoresha inzira ya Kasanje na Kawuka, mu gihe abajya i Masaka basabwe gukoresha umuhanda wa Gomba-Sembabule. Ariko abashoferi benshi bagumye mu muhanda ijoro ryose bavuga ko batinye inzira z'icyaro zari zanyereye kubera imvura nyinshi yari yaguye mu gitondo. Umuvugizi wa polisi Michael Kananura yagize ati iyo perezida ari gutambuka gufunga umuhanda iminota mike ku buryo bidashobora gutera umuvundo w'imodoka ukabije ni ingaruka z'imyitwarire mibi ya bamwe mu bashoferi banze kubahiriza amabwiriza ya polisi. Minisiteri y'umurimo n'ubwikorezi muri Uganda mu itangazo yashyize hanze yahakanye ko ibikorwa bya Perezida Museveni ari byo byateje umuvundo, igaragaza ko imodoka zagiye zigafunga isangano ry'imihanda cyane cyane mu gice cya Mpigi, bityo bifunga inzira mu byerekezo byombi. Iyi minisiteri yasabye abashoferi bose kubahiriza amategeko y'umuhanda yagenwe no gukurikiza amabwiriza y'abapolisi bo mu muhanda cyane cyane muri ibi bihe by'iminsi mikuru. Umuhanda wa Kampala-Masaka ni inzira ikomeye ihuza umurwa mukuru n'igice byo mu burengerazuba n'amajyepfo ya Uganda. Abasesenguzi bavuga ko gufungwa kwawo amasaha menshi bishobora kugira ingaruka ku bucuruzi, ubukerarugendo n'imigenderanire y'akarere. Ngayo nguko ibyo muri Uganda rero ni abaturage bacu nabyo tuba tugomba kubibagezaho, ariko dukoma urusyo dukoma n'ingasire. Ibi ni ibintu bisanzwe kuba mu minsi mikuru, abenshi bajya no gutaha, wasanga hari n'abari mu nzira bagitaha, ari na hano mu Rwanda usibye n'ahandi hose. Yes, twikomereze muri Congo. Iyo ni Colonel Nanga yibukije leta ya RDC ko gutabaza amahanga bitazakemura ibibazo by'abanyekongo nk'uko umukuru w'igihugu wacu. Ni inkuru ya Jean de Dieu Tuyizere yo ku gihe n'ubundi bisanzwe nk'uko narindi kubasomera amakuru ko gihe. Umuyobozi w'ihuriro AFC M23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, Colonel Nanga Yoberu yabwibukije ko gutabaza amahanga ngo abafashe gukemura ibibazo byugarije abanyekongo ntacyo byatanga. Mu butumwa busoza umwaka Nanga yatanze kuwa 31 Ukuboza 2025 yatangaje ko intambara yo mu burasirazuba bwa RDC ari abanyekongo, bityo ko kugerageza kuyegeka ku banyamahanga bisa no kuvura ibimenyetso by'indwara hirengagijwe impamvu ziyitera. Ati ikibazo kiriho ubu ni icy'abanyekongo, mbere na mbere gushaka kucyegeka kubo hanze ni ukuvura ibimenyetso hirengagijwe impamvu. Ubu ni uburyo bw'ikinyoma bwa leta ya Kinshasa bwo gushaka guhisha ibyo ubuyobozi bwayo butakemuye. Yakomeje ati kujya gusabiriza no kwikatisha mu mahanga ntibizigera bikemura ibibazo bya Kongo. Kwicwa, kwibasirwa, umutekano muke uhoraho, amakimbirane hagati y'abenegihugu, ruswa, ubukene, amagambo y'urwango, ivangamoko, kunyereza umutungo, ubujura bwo mu mijyi, kubura kwisukura. Dushaka amahoro ya nyayo kandi arambye. Uwo ni Nanga kandi yavuze ko mu mwaka wa 2025 AFC M23 yahisemo amahoro rimwe itanga ibitambo kugira ngo yumvikane na leta ya RDC, ariko ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi bwashimangiye ko bushaka intambara. Ati kugeza uyu munsi nta mfungwa n'imwe yarekuwe.
bihabanye cyane n'amasezerano yashyizweho umukono. Byongeye kandi agahenge kishwe n'ikorwa byisubira kandi byateguwe bigenda bihindura agahenge intambara twashojweho yeruye kandi yagutse. Yasobanuye ko Qatar irutse gutegura inama ebyiri zo gusuzuma iyubahirizwa ry'agahenge AFCM 23 irazitabira, ariko leta ya RDC yanze kuzitabira ishimangira ko nta mahoro ishaka mu burasirazuba bw'igihugu. Nanga yatangaje ko nubwo bimeze bityo AFCM 23 igifitiye icyizere ubuhuza bwa Qatar kuko yemera ko inzira ya politike ariyo yakemura amakimbirane yo mu burasirazuba bwa RDC guhera mu mizi nyayo. Yavuze ko muri uyu mwaka imvugo zibiba urwango zibasira abavuga ikinyarwanda cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi zabaye amahame leta ya RDC igenderaho kuko itakihishira ku buryo byageze no mu bofisiye bakuru mu gisirikare cy'igihugu n'abo mu rwego rwa politike. Uyu munyapolitike rero ndavuga Nanga yatangaje ko igihe cy'amacenga ya leta ya RDC no kubeshya cyarangiranye n'umwaka wa 2025, bityo ko umwaka utaha uzaba wo gukomeza urugamba rwo guharanira ukwishyira ukizana, amahoro no kongera kubaka igihugu. Ati igihe cy'amacenga, kubeshya no gutanga amasezerano y'ibinyoma cyarangiye. Uhereye ubu abanyekongo barahagurutse, bariyemeje kandi bafite umuhate. Umwaka wa 2023 uzaba umwaka wo gukomeza urugamba rwacu rwo guharanira ukwishyira ukizana, ubutabera, amahoro no kongera kubaka leta. Mu ntangiriro z'Ukuboza 2025 mu bice byo mu kibaya cya Rusizi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo habereye imirwano ikomeye yahanganishije ihuriro ry'ingabo za leta ya RDC n'abarwanyi ba AFCM 23. Imirwano yatumye abanyekongo babarirwa mu bihumbi babaga muri ibi bice birimo Katogota, Ruberizi, Ruvungi, Sange, Kiriba n'umujyi wa Uvira bahungira mu Burundi no mu bindi bice byo muri Kivu y'Amajyepfo byari bitekanye. Nanga yatangaje ko hari impunzi z'abanyekongo zashatse gutaha ziva mu Burundi ariko zifungirwa inzira. Yasabye leta y'u Burundi n'umuryango mpuzamahanga kuzifasha gutaha. Asobanura ko ibice AFCM 23 igenzura birimo umutekano n'amahoro. Uyu munyapolitike rero ndavuga Nanga yasobanuye ko mu bindi bice bigenzurwa na AFCM 23 impunzi zaba izahungiye imbere mu gihugu n'izahungiye mu mahanga ubu ziri gutaha ku bushake kugira ngo zisubukure ibikorwa zikesha imibereho birimo ubuhinzi, ubworozi, abana basubire no ku mashuri. Dukomeza kubashimira mwebwe muba mukomeje kudukurikira. Abaturanyi tujye tubasengera, nta kindi navuga kabisa. Usange intambara hari umuhanzi wigeze kuvanga intambara irasenya niyubaka. Twagiye rero ko kuri wa mushuti wa Putin bita Perezida Zelensky yavuze ko hari ibiganiro byo kohereza ingabo za Amerika muri Ukraine. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yavuze ko ari mu biganiro na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ku bijyanye no kohereza ingabo muri Ukraine bijyanye n'ubufasha mu by'umutekano Washington yemereye Kiev. Zelensky yabitangaje nyuma y'uko Trump yagiye avuga inshuro nyinshi ko bidashoboka ndetse n'Uburusiya bukavuga kenshi ko kubona ingabo z'amahanga ku butaka bwa Ukraine mu gihe cy'intambara cyangwa nyuma yayo bidashobora kwihanganira. Kuwa kabiri ubwo yari mu kiganiro n'abanyamakuru, Zelensky yabajijwe ibijyanye no koherezwa ingabo za Amerika agira ati koherezwa ingabo za Amerika, agira ati izo ni ingabo za Amerika bityo ni Amerika igomba gufata ibyemezo. Nibyo turi kubiganiraho na Perezida Trump ndetse n'abahagarariye Coalition of the Willing kandi twabyishimira.
The Telegraph yavuze ko bidasobanutse neza niba ingingo yo kohereza ingabo za Amerika muri Ukraine yaraganiriweho mu nama yabaye hagati ya Zelensky na Trump Mar-a-Lago, Florida ku cyumweru. Ibyo ni ibisanzwe. Perezida Trump ibyo muganire ntabwo ari byo agaragaza itangazamakuru. Wasaba byarabaye ariko abanyamakuru bo ntabwo baba babizi. Minisitiri w'intebe wa Polonye Donald Tusk yavuze ko umusaruro nyamukuru w'inama ya Mar-a-Lago harimo ubushake bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwo gutanga ubufasha by'umutekano kuri Ukraine, harimo kuba ingabo za Amerika ziri ku butaka bwa Ukraine. Kugeza ubu Trump ntacyo yari yatangaza ku magambo ya Zelensky cyangwa Tusk. Muri Kanama 2025 perezida wa Amerika yabwiye Fox and Friends ko nta ngabo z'abanyamerika zizajya ku butaka bwa Ukraine na nyuma y'uko intambara izaba ihagaritswe. Uburusiya bwavuze ko kwiyongera kw'intambara ya Ukraine muri Gashyantare 2022 byatewe n'uko Kiev yashakaga kwinjira muri NATO. Buburira ibihugu byo mu burengerazuba ko kohereza ingabo z'ibihugu byo mu burengerazuba muri Ukraine bishobora guteza intambara ya gatatu y'isi. Ngaya nguko rero ibiba bibera mu bavandimwe. Ari Zelensky ni mushuti wa, nk'uko mwabibonye ku ifoto, ni abashuti ndetse n'ibihugu byegeranye. Icyo biba bipfa ni uguhangana gusa kugira bagaragaze imbaraga. Twigire muri Burkina Faso yahagaritse guha viza Abanyamerika. Igihugu cya Burkina Faso kiranatinyuka. Amerika nta muntu utayitinya, ariko nyumvira ni amakuru abatangaje. Ubuyobozi bwa Burkina Faso bwatangaje ko bwahagaritse gutanga viza ku baturage ba Amerika nyuma y'uko Perezida Donald Trump yavuze ko abaturage b'iki gihugu batazongera guhabwa viza yo kwinjira muri Amerika kuva tariki ya 1 Mutarama 2023 ari umunsi izi update ziba ziri kukugeraho. Ku wa 13 Ukuboza 2025 Perezida Donald Trump yatangaje ko abaturage bo muri Burkina Faso biyongereyeho ku rutonde rw'abatemerewe guhabwa viza yaba yo kwiga, gutembera, gucuruza, gutura burundu n'izindi. Icyemezo cya Trump cyafatiwe ibihugu birimo ibyo mu burengerazuba bwa Afurika biyobowe n'ubutegetsi bwa gisirikare, harimo Burkina Faso na Mali. Itangazo ryashyizwe hanze na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Burkina Faso rivuga ko iki cyemezo cyafashwe nko kwihorera ku butegetsi bwa Amerika bwongereye iki gihugu ku rutonde rw'ibihugu bitemerewe viza ya Amerika. White House aribyo biro by'umukuru w'igihugu wa Amerika yatangaje ko ibihugu 5 byongerewe ku rutonde rw'ibitemerewe viza yo kwinjira muri Amerika ari bigaragaza intege nke mu gusuzuma niba abantu bakwiriye kwinjira no mu gusangira amakuru kugira ngo igihugu gikumire ibibazo by'umutekano. Icyemezo cyo guhagarika guha viza abaturage ba Amerika cyanafashwe na Mali iri ku rutonde rwa Amerika rw'ibihugu bitemerewe kwinjirayo. Kwa 25 Ukuboza 2025 Niger nayo iyobowe n'ubutegetsi bwa gisirikare yatangaje ko ishobora guhagarika guha viza abaturage ba Amerika. Ugusuriye n'umusuriye nyina kwita ikiburanyo. Icyo ni ikinyarwanda gisanzwe. Twigendere rero muri entertainment tuba dukesha inyarwanda.com. Reka duhere kuri no nkuru ya The Ben na Boss Melody. Ni ibyiciro 4 by'amatike bikiri ku isoko. Ariko umunyamakuru yanditse uwo biti Janvier Yamuremye akibaza The Ben na Bruce Melody bazuzuza Beka Arena. Ni igitaramo kirabo uyu munsi. Nubwo re abanyamuziki b'amazina akomeye mu Rwanda no mu karere Mugisha Benjamin bakunze gutazira The Ben na Itayiwacu Bruce Melody ntibarabasha kugurisha amatike yose y'igitaramo The New Year Groove bazahuriramo mu gihe habura amasaha make cyane hagataramira abaturarwanda babinjiza muri 2023. Ni igitaramo cyashuhije imitwe ya benshi ku buryo hari
abatekerezaga ko amatike yacyo azashira ku isoko bidatinze, ariko siko byagenze, kuko iyo urebye ku rubuga rwa ticket.rw berekana ko ibyiciro bibiri by'amatike ari byo byashizemo kugeza ubu. Icyiciro cya upper zone cy'amafaranga 10,000 na lower zone cy'amafaranga 20,000 byabaye sold out, bivuze nyine ko byashize cyangwa amatike yashizemo. Hasigayemo ibyiciro 4 by'amatike atarashiramo, cyo bita flow igura 25, premium igura 30 na CIP igura 50 ndetse na corporate zone igura 100,000. Tariki ya 1 Mutarama 2025 ubwo The Ben yatangizaga uruhererekane rw'ibi bitaramo The New Year Groove, imibare igaragaza ko yataramiye abantu barenga 9,000, bivuze ko atigeze yuzuza BK Arena kuko ifite ubushobozi bwo kwakira abari hagati y'10,000 n'10,400 bitewe n'uko imyanya yapanzwe. Bruce Melody nawe yakoreye igitaramo muri iyi nyubako muri 2020 yizihiza imyaka 10 yari ishize ari mu muziki, ariko Bruce Melody aranabeshya. Bruce Melody nge muzi za 2007 ari mu muziki ako nagatarutse kuko yabonye abantu bari hagati y'8,000 n'9,000, none bombi bazuza BK Arena. Umuntu wabishoboye wenyine ni Israel Mbonyi, niwe muhanzi w'umunyarwanda umaze kuzuza iyi nyubako inshuro enye yikurikiranya. Tariki ya 25 Ukuboza 2025 yarayujuje ataramira abantu 10,300. Tariki 25 Ukuboza 2024 yari yataramiye abantu 10,337 mu gitaramo cya Noheli yise Icyambu. Umunyamuziki Davido uherutse i Kigali tariki 5 Ukuboza 2025 nawe yujuje BK Arena, ndetse byabaye ngombwa ko hongerwamo indi myanya kubera ubusabe bw'abantu. Mu bitaramo binini bikorerwa mu nyubako nka BK Arena, abantu benshi bakunda gutinda kugura amatike, bikagaragara nk'isoko riba ritagenda neza mu minsi ibisigaye mbere y'igitaramo. Ibi ariko si ikimenyetso cy'uko igitaramo kitabashije gukurura abafana, ahubwo bishingira ku mpamvu zitandukanye zijyanye n'imyitwarire y'abitabira imyidagaduro. Icya mbere, abenshi bagura amatike ku munota wa nyuma bitewe n'uko baba bategereje kumenya niba gahunda zabo zemejwe. Ibyo tugabwe tubizi mu Rwanda bahora bahagarika ibitaramo buri munsi, dore n'icya Israel Mbonyi agomba gukorera iburengerazuba nacyo cyarahagaritswe, kandi gihagarikwa habura iminota mikeya. Icya kabiri, hari abategereza kugura amatike ya hafi y'urubyiruko nka Flow na Premium, bakizera ko azabona no ku munsi w'igitaramo. Ibyo bituma amatike yo mu byiciro byo hasi agurishwa hakiri kare, naho ay'icyubahiro akaguma ku isoko kugeza ku munota wa nyuma. Hari kandi abashaka amatike ya hard copy bakayagura ku bacuruzi bazwi mu mujyi wa Kigali, aho kuyagura hakiri kare hifashishijwe ikoranabuhanga. Ibi bituma imibare yo ku rubuga rwa internet igaragaza amatike akiboneka, nyamara mu buryo hari ayamaze kugurishwa. Ariko ibi bintu nabyo biroroshye, bashatse ugurisha wese agenda ajya muri systeme agakuramo tike yagurishije. Sinzi impamvu bino bintu baba batarabyitayeho ku buryo abagurisha hard copy batagira access kuri iriya website, nabo bakajya yagurisha akayivivura kigiyemo, none uwo mwanya ukagaragaza ko baye occupé. Nubwo bimeze bityo rero, amateka y'ibitaramo bitandukanye agaragaza ko hari abahanzi bakomeye bagiye bahurira mu bitaramo, amatike agashira ku munsi nyirizina bitewe n'iyamamazabikorwa rikorwa mu masaha ya nyuma, amagambo akwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'icyizere abantu bagirira umuhanzi ku rubyiniro. Ibi bituma bigorana guca urubanza ku rugendo rw'igitaramo hakiri kare, kuko akenshi isaha ya nyuma ari igena niba inyubako izuzura cyangwa itazuzura.
Hari ingero rero uno munyamakuru wo ku Nyarwanda yabateguriye, hari ingero ebyiri zo ku rwego mpuzamahanga zisanzwe zifashishwa mu isesengura ry'imitwarire y'isoko ry'amatike, aho abahanzi bakomeye bahuriye mu gitaramo ariko amatike agatinda gushira akarangira ku munsi nyirizina w'igitaramo. Jay-Z na Beyonce, urwo ni urugero rwa mbere, On the Run Tour 2014 na 2018. Nubwo Jay-Z na Beyonce bafatwa nk'abahanzi bafite igikundiro kidasanzwe ku isi, igitaramo cya On the Run Tour cyahuje amazina akomeye cyahuye n'igihe amatike yatindaga kugurishwa mu mujyi imwe n'imwe, cyane cyane mu ntangiriro z'urugendo. Mu mijyi nka Chicago, Miami na London, raporo zagaragazaga ko amatike atari yashiramo mu byumweru bya nyuma, ariko akaza gushira ku munsi w'igitaramo cyangwa amasaha make mbere yacyo. Impamvu nyamukuru byashingiye ku biciro byari hejuru, abategerezaga amanota ya nyuma n'iyamamazabikorwa ryiyongereyeho mu minsi ya nyuma. Urugero rwa kabiri ni urwa Drake and Future, Summer 16 Tour 2015. Igitaramo Summer 16 Tour cyahuje Drake na Future, bombi hari ku rwego rwo hejuru mu muziki wa hip hop, nimo bariho icyo gihe. Nubwo byari byitezwe ko amatike azashira vuba mu mijyi nyinshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amatike yatindaga kugurishwa kugeza mu minsi ya nyuma. Ariko ku munsi w'igitaramo, bitewe n'uko Drake yari ari ku rwego rwo hejuru rw'ikirangire, n'uko igitaramo cyari kiri kuganirwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga, amatike yarangiye ku munota wa nyuma. Asoza rero avuga ati izo ngero zigaragaza ko izina rikomeye ry'abahanzi ryonyine ridahita risobanura ko amatike azashira hakiri kare, cyane cyane mu bitaramo binini bisaba ishoramari rinini. Akenshi isaha ya nyuma, iyamamaza rikaze n'umuco w'abafana wo kugura ku munota wa nyuma nibyo bigena isura nyayo y'igitaramo. Dukomeza kubashimira rero, mbabwira ko umuntu utari wakora subscribe koko aba yaratindijwe n'iki. Tubabwira yuko izi saha dushobora kuba twujuje ibihumbi 10, ubwo dutangiye umwaka wa 2026 twujuje ibihumbi 10, kandi dukomeza kubabwira mujye mudushyigikira. Nyamuneka buriya gukanda like na comment cyangwa se ugasharinga mugenzi wawe nimba wakunze ibyo dukora, ni ibintu biba bisanzwe rwose byoroheje. Twagiye kuri Alikiba wasinyishije umunyarwanda, n'umuhanzi w'icyamamare mu gihugu cya Tanzania. Alikiba yatangaje ko yasinyishije muri leba ye umuhanzikazi w'umunyarwandakazi witwa Mutima, wari umaze igihe kirekire atuye muri Tanzania. Ibi Alikiba yabitangaje bwa mbere mu kiganiro n'itangazamakuru gitegura igitaramo The Last Night cya Kevin Kade kiba mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu tariki ya 31 cyabaye deja Ukuboza 2025 mu mbuga ya KCC, ubwo yahabwaga umwanya kugira ngo agire icyo avuga kuri iki gitaramo. Uyu muhanzi wuje ibigwi mu muziki wa Tanzania ndetse no muri Afurika y'Iburasirazuba muri rusange, yavuze ko ashaka kugira icyo avuga ku terambere ry'umuziki w'akarere ka Afurika y'Iburasirazuba. Yavuze ko kugira ngo umuziki utere imbere bisaba ko n'abahanzi ubwabo bafatanya, ndetse ufite impano agashyigikirwa. Akaba ariyo mpamvu yumvise impano y'umuhanzikazi Mutima agahita yiyemeza kumufasha. Yavuze kandi ko bwa mbere amwumva yari mu gihugu cya Canada, ariko yumva ari umuhanzikazi ufite ahazaza heza ndetse ukwiye gushyigikirwa. Yiyemeza kuzamufasha agashyira itafari ku rugendo rwe rw'umuziki. Mutima watangajwe bwa mbere na Alikiba muri leba ya Kings Music Records, yavuze ko ari kubaho inzozi ze kuko yihirinze kuva kera, aboraho amenera, ariko ubu ari gushima Imana ko yumvishe gutakamba kwe. Avuga ko mu myaka 4 amaze mu gihugu cya Tanzania yize ururimi rwa Kiswahili n'imico y'Abanyatanzania, bityo akaba yizeye ko ubwo bumenyi buziyongera ku mpano ye y'umuziki hanyuma akagera kure.
kabisa. Kwihiringa atari nka bya bintu byo kuvuga ngo ukanga guhinga ukanga no kuvoma ngo uzaririmba. Hari igihe uzaririmba urwo ubonye, ariko urabona bamwe nyine iyo wihanganye ugeraho ugatera imbere. Ayo ni amafoto ye babaje. Nshimira rero no mugabo bita Alikiba kuba yafashe umunyarwanda wacu akamwizera, akaba yamuha contract. Ni byiza cyane. Kandi namwe mwazamutse ari abo ba Bruce Melody, kuki badafata abantu ngo bashyire mu mareba yabo baba barimo? Sinzi ibyo baba barimo kabisa. Ugasanga umuntu nimba azamutse akibagirwa uburyo yagendaga n'amaguru ava i Kanombe agera kuri Unlimited i Nyamirambo n'amaguru. Biba bikwiriye yuko nawe uhita ufata abana ukabazamura, nibura ukumva ngo hari abahanzi bakomeye nka 3 bazamuwe n'umuntu, kuko ntabwo wabazamura bose ngo bashobore. Nanone ushobora kuzamura 20 abazagira akamaro, cyangwa se abuzatindana paka bazamutse ugasanga ni nk'abantu 5 cyangwa se 2. Niyo wakuramo umwe byaba bihagije. Twigendere muri gospel yacu. Jati Misigaro agiye gutaramira bwa mbere imikigani mu gitaramo cyinjiza abantu muri 2026. Umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Jati Misigaro yatangaje ko ari mu myiteguro yo gutaramira ku nshuro ye ya mbere mu mujyi wa Grand Rapids muri leta ya Michigan muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu gitaramo cyihariye kigamije gufasha abatuye gusezera umwaka wa 2025 no kwinjira muri 2026 mu buryo bw'umwuka. Iki gitaramo kizaba ari umwihariko kuri Jati Misigaro. Mu kiganiro yagiranye Jati Misigaro yavuze ko iki gitaramo gifite intego irenze gususurutsa abantu, ahubwo kigamije kubafasha kwinjira mu mwaka mushya bafite imitima mishya n'imbaraga nshya zo gukorera Imana. Dukomeza tubashimira rero mwese aba badahema kutwereka yuko mudukurikirana kabisa. Abarira Karama Morning Vibes, iyi ni episode ya mbere. Dukomeze rero dukande subscribe, wayikanze we nakandeho birumvikana. Likes, mbibutsa yuko Ibakwe TV nago ari amakuru azajya acaho gusa, cyane nk'aya ngaya nyine mba mbabwiye ya Irakarama Morning Vibes. Ni vibes tuzajya tubakubita buri gitondo kugira ngo turebe isi imeze ite, amakuru yaramutse, ibyo dupredicta, ibintu byinshi tuzajya tubagezaho cyane. Njyewe ubusanzwe ni Irakarama. Ushaka kuba wadusangiza ibitekerezo no guhamagara ya nomero nisanzwe ya 0783080002. Ariko like na share biba bikenewe cyane. Twinjire rero mu mwaka wa 2026 nihanganisha abantu 2025 bitagenze neza, byaba mu buryo bw'umwuka, byaba mu buryo bwa finance, ubwo ndavuga ubukungu, ndetse byaba no mu buryo bw'ubuzima. Hari benshi yahitanye, reba nka wa muryango w'abantu 7 bose bitabye Imana icyarimwe. Abo tubasengero zabo zizamuke neza, kuko ntago bari babyiteze. Wasanga bari bafite imishinga myinshi ishoboka yo kugira ngo bazakore muri 2026, ariko nyine ubuzima ntago byakunze. Ni nako bigenda, gusa nabirenze. Hari n'abarwaye nabo twabasabira ku Mana bagakira. Hari abarwaye indwara ziba zidakira, abo nabo rwose Imana ijye iborohereza. Hari abafite ibibazo by'amakredi, abo bantu bose ndabihanganishije. N'abashinze amabusiness agashya nabo ndabihanganishije. Na bagenzi bacu bakorera ku ma YouTube yagiye abura wenda akagaruka, cyangwa se yagiye akabura burundu, nabo ndabihanganishije.
ariko nawe umwaka wabereye mwiza kabisa. Felicitation. Mugende mufashe n'imiryango yanyu kugira ngo nabo amabizinesi yabo, akazi, nimba uzi ko ufite uruganda runaka ukaba ubona bene wanyu bandagaye, aho ho ndakubwiye wigaye kabisa. Ndabashimiye rero. Ngewe ubusanzwe nyine nitwa Emmanuel Rakarama. Iyi yari Rakarama Morning Vibes. Ibiganiro byacu nakagaruka.